ideology iye yarahindutse donc nabamwigira plani kuri manda ya mbere yabanje gushuka M23 iramushyikira no mu matora ibyo bemeranyije amezi 18 bari Kinshasa abanyapolitike ba M23 bari Kinshasa bavayo ntacyo bavuyeyo arabahinduka abahindutse barongera baratera ntabwo yari kongera kubagarukaho ahubwo yagiye kubahanganye nabo none abahanganye nabo buri bari kwifashisha cyakabi noneho rero katurebe nyuma y'ibyo malgré tout imivugire ye yiko mu Rwanda no kurebera bagira abavuga ikinyarwanda ejo bundi umuntu siniya kabisa umunyamakuru wabaye n'umusirikare mbona rwose yateguye ntuza ikiganiro ati imbesire nyankaragata perezida my dear general ashingiye general yego bava mu bihugu bibiri bitandukanye yego harimo izihe nyungu harimo bihe biho naho naganishaga general Karegeya rwose baragikurikiye kuri Karegeya Avuze umukobwa wa general Karegeya ashakanye n'umuhungu wa general Gasana Emmanuel Karegeya ni umugande Gasana ni umunyarwanda none aba general babiri barashyingiranye babaye ba mwana aba bashamikiyeho ubukwe muri ibyo nabivuze mbere ariko ubukwe ejo bundi bwarabaye butahwa na general mwene perezida nta nzovu yububa nibyo ariko general akajya guhura na general mu kindi gihugu kandi bose bafite ibihugu byabo nta kibazo gihari niba parike y'u Rwanda ikore gitabo batanga buhamya bakavuga ngo bimwe mwandikiye Itumba bimwe mwandikiye Nyanza Igikondo muze mujye kubivuga mu rukiko ipari cyangwa i Buruseli kunyumva iyo parike yarangiza hano mu Rwanda hano ikatubwira ngo turasoma ubuhamya bwanditse kandi ababwanditse baraho tutanabategera menshi ari Nyacyonga aratega moto y'igihumbi azana Nyamirambo ntumuhamagaye urashaka twumva ibye yanditse kandi ku bya genocide binakomeye urapakira umuntu ukamwohereza ngo ajye gusubiramo ibyo yanditse ipari ni Buruseli ibyo bintu babyumviye ku bintu wowe urayumva ko ari imwe même parke ipakiza bajya kuvuga ibyo banditse ipari no ni Buruseli c'est le même parke ijya gusoma ibyanditswe kandi ababyanditse bahari ntibazane yes Karegeya Omar Pano twongeye kubana namwe abadukurikira nitwa Ilas Jalas ndi kumwe na mugenzi wacu Karegeya Omar Jean Baptiste kuri kamera turi kumwe na Fils turabasuhuje twicaye muri Urban cyangwa se Urban by City Blue no tugiye kuganirira byinshi kuri Pano na amasomo cyane yego ariko tuba dufite n'ama case studies nabyo bari guhugura so rero ubwo tugenda twifashisha ama case abahari kugira ngo habeho guhugura nkuko Karegeya bivuze ariko mbanza no kumuha ikaze wambaye neza by the way urakoze cyane Easy Buy Shop niyo isigaye itwambika cyane no rwose no mukanya barazana ni biraryoshye cyane nimero turaza Easy Buy Shop bafite amaduka bafite imyenda y'abagabo n'iy'abagore kwa Vivensi imyenda y'abagabo n'iy'abagore bakorera kwa Makuza no muri ya nzu ndende yahoze gare yego nimero turaza kuzivuga nyuma ariko ibirivugira birivugira oya nukuri bien habillé kabisa ariko se ubwo urumva abasanzwe batwamamazaho ni benshi kandi ni inshuti tubaha icyubahiro kubera ko daboro umuntu ajya kukwamamazaho ari uko yabanje kuba umufana wawe yego niyo mpamvu ngiye mu kwamamaza mpera kuvutse nyuma banje Easy Buy Shop ariko akurikirwa nagira amata mu mavuka hagakurikiraho Manuel mu Bushinwa hagakurikiraho Vekatu Green Tech hagakurikiraho mwarimu Krema wabanje imfura muri bose nikaro niyo mpamvu rero mu kwamamaza bihangane baza bucura na NM Vision nawe ni nk'ubuheta yego rero bihangane turaza kwamamaza twitonze ibyo bakora n'amanimero ariko reka tubanze tubahe ikiganiro ni byinshi byo kugarukaho nabonye amatora muri Kongo arakomeje ariko umwe mu bakandida ni kandida president ariko ni na president n'ubundi kugeza isaha Felix Antoine Tshisekedi kabisa rwose ni umuntu utoroheye u Rwanda mu speech ye wumva ko intwaro ye nini
ari ukumvikanisha ko agomba gukora intambara byanga bikunda, ariko nawe ntiyorohewe, abamusubiza baba bahari. Ubwo ndashaka ko uza kwibanda aho hantu, ariko ikintu kiza kuturaza ishinga uyu munsi ni ishu cyangwa kese n'ubundi twakomeje gukurikirana, ariko tukaza kubona amakuru mashya ejo ya CG Gasana. Tubona inkuru zivuga ko yaba noneho atakiri mu igororero cyangwa muri gereza. Hari n'ababita umunyururu. President wa komisiyo yavuze umunyururu kandi ntaho bitandukanye. President wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Ibyo kwirwa basiga amarange rero. Twamukotinga nagize ngo oya kotinga nawe wahisi harya ni rusesa bagina yahisi kuzima. Nuko yarakuvuyemo, ariko komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yahise president wa komisiyo yahise umunyururu. Imvugo imenyerewe ni gereza. Ibyo by'amagororero byo kwirwa basiga amarange, ayo ni amazina ne: ukuzimu, umunyururu, gereza, igororero. Ariko byose swata amazina tuyareke, babayeho bate. Reka reko watinda ni nacyo twari turiho cyuko yaba yavuye muri iyo gereza. Ni inkuru nabonye itavugaho rumwe, ariko RCS nayo yadeclare ko uwo muntu atafunguwe, ariko abandi bakagaragaza amafoto ari mu bukwe. Ubwo ni ibintu bibiri. Ubwo nagira ngo tuze kuba turaho ngaho duterera imetero. Urakoze kuri introduction ndende. Reka nkunganire kugira ngo nawe uze kugenda umenya aho uraza guturuka. Geresi njya nca n'imigani ku manywa. Ndavuga kuri Tshisekedi uko yiko mu Rwanda nababandi bamusubiza bate. Hari uwamwise imbesire Nyankaragata ari president. Ese gutuka president turimo turiga gutuka president w'igihugu ufite intebe muri UN bivuga iki? Ese uwamututse atorewe indi manda akabana neza n'uwo wamututse igihugu arimo, wamututse mu Gifaransa, byagenda gute? Byagenda bite? Uwatukanye byagenda bite? Icyo ni kimwe. Gasana we harimo dosiye nyinshi. Icyo umunyururu cyo twakirangije. Hari ugufungurwa, hari ugutaha ubukwe bw'umwana we, hari ubukwe bw'umwana we ni yindi nkuru, general washingiranye na general. Ariko hari no gutaha, gufungurwa ugataha ubukwe bw'umuhungu wawe hanze y'igihugu. Ibyo ryo turaza guteramo imetero rero. Kuvuga ngo amakuru ntabwo ari guhuza, harava mu muryango, harava muri parike, harava mu buvugizi bw'inkiko, harava mu buvugizi bwa gereza, nava muri ku mihanda yose. Rero turagerageza tuyateremo imetero ashoboka nadashoboka. Hari nayo nabonye bari gutanga bati ayo muyakoresha icyo mushaka. So twagiye ofete Tshisekedi warubivuze ati Tshisekedi yiko mu Rwanda nk'igihugu gituranyi gicumbikiye abaturage be bakaba ibihumbi 100 bamaze imyaka irenga 25. Cyo nicyo cyakagombye kuba icyambere, nubwo nta bitwerera Tshisekedi wenyine n'abamubanjirije. Kuko impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda ziri mu Rwanda zaje kuri Kabila wa mbere Desire asimbuye kangahe n'umuhungu we. Umuhungu yakoze manda 2 ntacyo yakoze. Tshisekedi arangije imwe, n'indi ya kabiri ashobora kuyibona. Icyo nicyo kibazo. Kwikoma igihugu rero kicumbikiye abaturage bawe ntacyo bafataho umwanzuro ni kibazo kimwe. Ariko nanone utararenga wenda nakantu kanyuzemo gato, ntabwo nkudevia. Haracyabaho karitsiye yitwa Kanzayire barayishenye ariko ushobora kwimukira n'ahandi, ariko umusozi uracyahari. Good. Ariko ntuza ekore kongorezi irahari. Irahari. Ekore kongorezi irahari. Noneho rero muri politike haba amaturufu. Muri Kongo buriya uko njya mbyumva, ahanini mu gihe cy'amatora kugira ngo uyobore neza, amajwi afitiwe garanti nayo ku ruhande rw'abavuga ikinyarwanda, kuko bo batagira gutya na gutya, bayakwemereye ubwo ni yose wakongera wayahandi. Yego. Ku guverinoma Kongo abantu benshi babona ko gushyira mu Rwanda bishobora kuguha imbaraga zo kuhatinda cyangwa kutahatinda. Gushyira mu Rwanda neza, kubana narwo bishobora kuguha imbaraga, cyangwa se nanone kurugira buke misere
kurugira buke biseri sinzi ukuntu ndayita ariko kurugira nk'ingwate cyangwa se iturufu nabyo bishobora kuguha amajwi ku rundi ruhande. Ndabivuga muri ubu buryo, nari maze kuvuga abanyarwanda abanyekongo bavuga ikinyarwanda bari mu Rwanda, mu nkambi zo mu Rwanda zigera muri 5 batangiye kuza 9 6 7 8 aho bari batuye harahari. Nongere mvuge n'abandi banyarwanda bari muri Kongo ba FDLR na M23 irwana n'abanyamurenge mu gice cy'amajyepfo. Ibyo bice izo zose ni ikintu kimwe gishobora kuba iturufu. Uribuka M23 ijya gutera yavuze ko 2013 bajya muri ntuza bajya bahunga, bamwe bakaza mu Rwanda abandi bakajya Uganda. Nyuma yaho bagiye mu mishyirano na Tshisekedi, bamara amezi 18 abanyapolitike babo bagira ibyo bemeramo. Nabwo yashakaga nyine kugira ngo bibe byamufasha kuyobora iramanda. Abagewutse baragera baratera. Yego. Urumva ko yari yabonye nk'itu kandi yaramufashije kugera ku butegetsi cyane rwose. Hanyuma ubu rero ariko mu Rwanda bigaragare ko M23 ayomeka ku Rwanda nk'abantu nk'umutwe witwaje intwaro mu gihugu cye, ariko akaba arimo mu gihugu nanone harimo aba FDLR bamazemo igihe babyara, bamwe bamaze kuba integre mu kazi ka gisivile n'aka gisirikare. Abo rero nabo niba hari niba baba abajenerali batatu baturukaho, wenda ukumva wenda ari nk'abaguverineri bangahe cyangwa bakora muri ibyo biro, buko mu buzima bwa Kongo ntiwababuramo. Imyaka bahamaze bariga, ntago bicaye, ntago bahinga amateke. Ibyo byose nabo bafite indi community. Voilà. Bafite indi community. Kandi benshi ubona ntabwo nubwo benshi rangaje zo mu Rwanda nyinshi ziba zivuga ngo naba genocidaire, ariko benshi ntago ariko bakoze genocide mu Rwanda. Abari abo wumva bitwa ba Omega, harya Omega yitwa nde? Si Mpunga, ndaza kwibuka izina rye. Nka Omega nta genocide yakoze mu Rwanda. Yes. Ariko n'umuntu uri determine ku ngenga bitekerezo ye, ahubwo ajya ndavuga ati u Rwanda nzarusubiramo nta mututsi uhari. Nta kese afite ya gacaca, nta kese afite y'urubanza, aje yakorera igihugu akaba general akajya nywera kuri kontwari nkatwe twese. Ariko yiyemeje kwibera ishyamba. Kugira rero kuba ufite iyo ngenga bitekerezo warakaniye wanga igihugu cyawe kandi hari ikigucumbikiye, mubaye 100 mukaze gutyo nubacumbikiye arabatinya. Kubatinya iyo abatinya bigenda biti arabakenera nukubifashisha nukubifashisha agasa nk'ubacinyaho inkoro, niko nabivuga cyane. Kuko kubirukana wenda ntabishaka cyangwa ntabishoboye, ariko kubishobora yabishobora. Kuba yabakorera inkambi nabo bakagira inkambi kwabo nabyo byabishobora. Kuba yabajyana ahandi hantu hirya byashoboka. Izi discours za Felix twazibona mu mboni se yo kwirehereza haba abantu kandi nabirangije. Nibyo nashatse kuvuga buriya nuko mvuga. Nukuvuga ngo ideology iye yarahindutse. Donc nabamwigira plani kuri manda ya mbere yabanje gushuka M23 iramushyikira no mu matora. Ibyo bemeranyije amezi 18 bari Kinshasa, abanyapolitike ba M23 bari Kinshasa, bavayo ntacyo bavuyeyo arabahinduka. Abahindutse barongera baratera, ntabwo yari kongera kubagarukaho, ahubwo yagiye kubahanganye nabo. None abahanganye nabo buri bari kwifashisha. Cyakabi noneho rero katurebe nyuma y'ibyo malgré tout imivugire ye yiko mu Rwanda no kurebera bagira abavuga ikinyarwanda. Ejo bundi umuntu siniya kabisa, umunyamakuru wabaye n'umusirikare, mbona rwose yateguye ntuza ikiganiro ati imbesire nyankaragata perezida my dear. Buriya nuko ari umunyamakuru ni umuntu usanzwe, umuntu wabaye mu gisirikare cya kera akajya wenda ntagire atari officier superieur, nabyo byakoroha. Biriya bintu bivuzwe n'umukoroneri cyangwa guhera kuri majoro, bikavugwa n'umukoroneri cyangwa majoro, bikavugwa n'umumeya,
cyangwa gavana, bikavugwa n'umuministre, bikavugwa n'umwambasaderi, ubuzima bwahagarara. Bwahagarara nuko ari umuntu usanzwe, umunyamakuru wahoze mu gisirikare, wibereye aho, wabaye umuturage nk'abandi, umukuru w'umudugudu wenda tuvuge, cyangwa uba muri njyanama y'akagari, uwo ni umuntu usanzwe. Biriya byaba feri d'etat mon cher, gutuka perezida. Cya kabiri, perezida ni muntu ki? Yayobora igihugu kitekanye cyangwa kidatekanye, gito cyangwa kinini, gikennye cyangwa gikize, soit. Perezida ugera ahantu bakarambura tapi rouge, winjira muri UN bagashyiraho, wambara idarapo ry'igihugu cye, kirazira kikaziririzwa kumufata nka mugenzi wawe. Cyo ni kimwe. Icya kabiri, umunyamakuru ntabwo muvuga amazina, ni inshuti yanjye ariko si ngombwa, ntabwo ari ngombwa, ariko barabibonye. Imbesire Nyankaragata nk'inshuro 5, ntabwo ari ibintu byamutunguye. Hanyuma dusipoze utararenga tubona ba makoro bakubita inki, abantu bakabafunga umunota umwe bakagaruka, gutuka perezida nibyo byaba binini. Gutuka burya ni agasuzuguro kurusha. Gutuka igitutsi ukagisubiramo wagipanze, kuko ashobora kugukandagira rero muri ka kavuyo, ushobora kujya kumva aragukandagiye, ugahubuka ukarumukubita, cyangwa ukabashaka gukubita ryarasi ugakubita fisi, kuko izo ni reaction subite. Yego, icyo ndacye. Ariko igitutsi, dore uwo nguwo, iyi bitutsi yarabipanze, byari ku mpapuro, kuri channel nabibonyeho, byari byanditse, yafashe umwanya arabyandika, ashyira mu gifaransa kigereranije, agafata page imwe, agafata indi, ni discours yateguwe, premeditation. Ibyo biraremereye kurusha rero kuvuga ngo mugize urya cyane rwose. Na reaction ni ibintu biba bitandukanye. Ikiganiro gishyizeho, kirayeho iminsi 2-3, ibyo byose ni bibarwa. Ariko rero rushya nawe ashobora guhita regreta, ariko sinarizi ko ari wowe. Nta n'igihamya yuko uriya muntu yari azi makoro. Ibyo reka tubyihorere. Ariko nanone kandi ibihugu biratandukanye nanone. Ibihugu biratandukanye. So rero icyanyuma rero ushaka kuvuga, dusipoze muri politike nta mwanzi uhoraho, nta nshuti ihoraho, hahoraho inyungu. Tshisekedi atsinze indi manda, akabana neza n'igihugu cy'uwo munyamakuru, uwo munyamakuru yabaho ate? Aho ni ikibazo. Aho ese bu Tshisekedi aje muri icyo gihugu, aje mu Rwanda, mikoro yuriya munyamakuru yajya kuri ntuza muzibaza muzimu, yazamura agatoki, ndashaka kubaza perezida wa Kongo, yamureba ati harya niwe ni ibintu rero. Hari ibintu byakagombye kugira burya uburere, nibyo biba bigenda bidukoraho rimwe na rimwe, abantu bakibaza ngo byagenze biti, umuntu abyitwara mu gute. Ushobora kuvuga uti uriya mu perezida ni umunebwe, icyo wakibonera fagiti ugatera imetero. Ushobora kuvuga uti ntakunda abaturage aba nabo, ushobora kuvuga uti aranyereza, ukabona fagiti. Ushobora kuvuga uti azana impamvu z'urwitwazo, yego agira urwitwazo. Ushobora no kuvuga uti ntabwo yari yatsinze, nubwo utapfa kubona data, ariko kumutuka ngo imbesire Nyankaragata, hari ibindi bintu ushobora ari ibyo ushobora gukora ko umukarifiya, ariko akaguma ari umuntu, parce que imbesire si umuntu, n'akanyamaswa kameze kagakururanda. Ese burya umwise umuntu, ushobora kumwita incompetent, ushobora kumwita incivique, ushobora kumwita jaloux, ushobora kumwita ennemi. Donc uramukarifiya ariko akaguma ari umuntu, akaguma ari umuntu. None bakazakubaza ugashaka wenda fagiti, ukavuga uti ngewe nkurikije ibi nibi, kuba afite abaturage be bamaze imyaka n'imyaniko 25 mu bihugu by'ibituranyi, ntabacyure, mbifata nk'umunebwe, mbifata nk'umuntu udakunda igihugu cye, mbifata urabyumva. Ariko ubwo urumva, ariko kumwita imbesire Nyankaragata, sawa, katwizere ko yabikoze byose ni amasomo. Ashobora kuba yarabikoze hari abamubwirije, ashobora kuba yarabikoze abyibwirije, ashobora kuba yarabikoze ahagarikiwe, soit. Ariko muri politike ibintu birahinduka. Ari nubwo patriotisme se ishobora guhinduka activisme. Patriotisme yande ubwo nyene uko yande, nutavuga ngo yande y'umunyamakuru,
ntayo baringa patriotisme se yigisha gutukana ya nyine wenda rega patriotisme nugu abantu bakurura bishyira idea yego uri kubyumva kuko iyo wiyambitse uwo mwambaro ushobora kwica umuntu avuga ngo uti nabonaga ari umwanzi yego ariko uramwishe cyangwa ukamugira nabi cyangwa ugatukana ngo reka ntuke ibyo biki ukabyita ibintu ngo uri gukunda igihugu kandi nabyo nabo bandutuka ushobora gusanga nabo bafite ahandi bahagaze nta gipimo cya patriotisme kibaho uri kunyumva those are political slogans babyumva kandi bikwirakwizwa n'abantu bashaka kurya abandi ntabwo narizi ko nawe ibyo bintu byemera huya ndiku patriotisme nose mbere yafungiwe iki arewe patriotisme wandika ministre cyangwa wandika umushinjacyaha arewe nose yari yafunzwe abari patriotique kumurusha yashatse kuba arewe niko patriotisme yo kwivanga mu buzima buri intime bw'abantu kandi bari patriotique que toi nkuri entre les dieux menyine niba bibaho umwe ari dogiteri muganga undi ni umushinjacyaha ukajya kureba ngo baraganira iki barakora iki ukabishyira mu kinyamakuru ngo ni uri patriotique bose bakabicyugo nanone kandi byarangiye yafunzwe oya iparike ngo bamuhamagaye bagahurira muri rompuwe bakamutera ayo mafaranga niyo yagura cyari igihembo cy'umupatriotique se ntiyafunzwe se cyarangiye yafunzwe babandi yavugaga barema nese iyo ni patriotisme oya egekaho rero twakomeje anegekeho kuri ibyo ngibyo reka nanekeraho gusa muri politike habaho inshuti ihoraho ntihabaho habaho inyungu zihoraho politike so bihindutse yabaho ate nicyo ndi kwibaza nyine bihindutse yabaho ate abayirekuye akarengera nyine bihindutse uriya mu president tuka akaba inshuti n'u Rwanda byagenda bite oya ni ibintu byumvikana tubyumve so naho ngaho twigere kuri Gasana hanyuma amakaro meza ni kwikarupuraza nkuko bisanzwe iteka ikarupuraza riri iremera imbere ya gare utambikiye munsi ya station ihari ubona inzu yera neza marange meza ya weatherguard bavanga neza za Wallmaster za Gypsum za byose 0783 450 46 hanyuma VK2 Green Tech yabazaniye imashini zipima uburwayi bw'imodoka muri moteri pana byayo byo kugenda ukorogoshora hanyuma bamara gupima ikibazo ifite bakagikemura bakaguha amavuta X1R amavuta ushyira muri moteri ikoga ikaba nshya ikagabanya gucumba ikagabanya no kunywa babwire 0782 96 26 80 voilà ubundi kirangiye iyo modoka ubundi izindi ziza zicumba kubera ko abashoferi bazitwitse za plateau na disc kuzinjirira ariko umushoferi wize he handi wize nawe kwa mwarimu Krema muri buhamya cya gitabo cye cyitwa gucyarya agukubita igitabo cyitwa ngo menya utsinde ku 11 by'abanyarwanda akakikugezaho rwose waba utafite umwanya wo kubisoma ukajyayo akwigisha iminsi cyangwa ni 3 ni 7 ukamwishyura nyuma umaze gutsinda wayibonye utayibonye urikomereza gira amata we gira amata limited nimero ye zitegure nimero ya Krema 0782 48 37 22 gira amata pe shaka nimero ye abantu rwose gira amata afite icyo bita amata ukeneye abakozi amata Stella Company Limited ese nabo mu rugo gusa abakozi abazamu abo mu rugo abo mu maresitora abajardinier kabisa afite n'umunyamategeko iyo habayemo ikibazo umunyamategeko araza akabahuza byaba urubanza akajya kuruburana ariko ikintu kiba kirimo hani no kugira ngo abahuze yego yaviraye ariko hari ikintu nakunzemo cyuko itegeko rya mbere ariko umukoresha n'umukozi batagomba guteretana gira amata arahuranya
kirazira kikaziririzwa gutereta umukozi nawe mukozi kirazira kikazirizwa kwibambaza kuri sobuja isobuja kabisa yo kuza ngo wateguye so 0785 6 yego muyimuvugishije za apartment yampaye n'indi y'umuntu ubimanaginga we ntakunda koreka ariko nawe arahari unamubuze wahamagara Karegeya cyangwa Jaras ari n'indi nimero yampaye izo mwamagara ntaboneka apartment ziri kwirebera gira amata abantu rero badukurikira bampaye batumye nibuka ibintu Manuel turaza kumwamamaza nyuma bituma donc abaza kudutuma ngo tubatubikire bituma donc bahura n'abafana bacu ugenda amenya abantu bakomeye abarimu banyigishije bahamagara gira amata n'akamamagara ati ndabonye umusaza wakwigishije ariko ubwa ngo nimwoherereze umuzamu uruva ku muryango ugenda waguka kandi ukagira icyanga ibintu biriterebye pe 12,500 twararenze kandi turakomeza so imibare gira amata apartments ze ntago twazivuze ziri kwirebero izina ryaryo ndaza kugira hanyuma ariko upanga ukuntu natwe twahagirira ibihe muri no minsi bikunda naza kuri Noheli tuzagera aba nk'amarobo kuri Noheli tuzahakorera ikiganiro hanyuma rero granite marble mu Bushinwa ni uruganda rubakorera yamabuye basasa mu gikoni yamabuye yakoresha amakontwari bese ryabuye nyine rimereye rifite passer rifite ya milimetero nka 20 oya ibirenga santimetero ya epeseri ni nka santimetero 2 nk'eshatu ahubwo ayo rero nuguhamagara Manuel ku ruganda mu Bushinwa ahubwo tuba tubwira abagrossiste abantu barangura genda ukazana kontineri yose yayo mabuye uhamagara Manuel akamenyetso ko guteranya 86 130 630 42 720 ntuza wamuvuze nimero za Vivense so nimero za Vivense uyu watwambitse Vivense watwambitse Vivense watwambitse afite iduka kwa Makuza no muri yanzu ya iraho twita muri gare siri mukuntu bayita hariho tawa ya tawa bambika abagore bakambika n'abagabo yes inimero 0782 53 13 57 yego ngo rero hari undi se twibagiwe kadukomeze katujye kuri Gasana dukomeze nkuko wari wabivuze tujye kuri Gasana nkuko abyivugiye ni dossier ndende yego sinza aho uri buhere case ya Gasana irimo angle nyinshi cyangwa se ari zose turazivuga twihuta ubushize abantu bambabarire mu biganiro nagiye nkora kuri Gasana nabaye nk'uca imigani ku manywa kandi simbimenyereye ariko nabaga ngira ngo nabo babyivugire yego buriya bukwe nabugendaga bica iruhande birize kwerura buriya bukwe nari imbuzi kuko buriya mu bihano Gasana nubwo ntaragera mu bijyanye n'ubucamanza no kubabarirwa kwe igihano cyari gikomeye ntabwo ari iminsi 30 cyangwa amafaranga bamuca igihano gikomeye abana wawe ashingiwe utari burimo kandi uri mu gihugu ni ikibazo ni igihano gikomeye cyane gikomeye ntacyo ubuze ari nibishoboka ukabaganinga ukavuga ati mwamfunze ubukwe burangiye koko urumva icyo ni kimwe ariko no gushyingurwa ntushyingure uwawe uhari nabyo si ibintu bizima bura muri corona niho twangirikiye cyane nta gushyingira nta gushyingurwa abantu bagahinduka ibintu by'ibihindugembe kubera iki ibiduhuza cyari byarahagaze ngaho ibaze shock y'umwana ushingiwe umubyeyi we adahari kandi atarapfuye atarahunze tena bwabereye mu kindi gihugu ari uwahunze we yabutaha uhari umuntu ukomeye kuriya icyo ni kimwe niyo mpamvu ngiye nkunda kwivugira inzego zijye zinyumva nigeze kuvuga ko mwizi kesi Gasana ku bukwe bw'umuhungu we ntabwo ari ku cyaha mbere nta kibazo iyo buriya bukwe bo budahari nta kibazo nari kwifata nk'ibisanzwe 30 jours nari kuzifata nk'izisanzwe ariko 30 jours umuhungu wawe yaramaze gufata irembo yewe bega marira we ubukwe bwapanze uhari ariko bifitanye isano ndaza kubigarukaho nibyo nanavuze nkunda kuvuga mu magambo atoroheje cyane mvuga ngo ni umuvumo
n'amahano n'ubukunguzi. Gufunga umugeni, gufunga umugeni ubwo navugaga Tshisekedi rezo make bitaraba ariko ari gushakishwa cyane, ariko gufunga umugeni icyaruke kirazira kikaziririzwa, hashakwa n'izindi ngamba, ariko nibamubona bazamufunga n'amategeko, ariko nanone ayo mategeko twazaniwe atuvana ku muco nayo muzaba mureba ibyayo. Gufunga umuntu waraye akoze ubukwe, gufunga umuntu wari bucya agashingira umwana, ushobora no kuba ari imfura ye, kandi iyo yaba ari bucura nta mwana ufite ababyeyi, kuko ubukwe ni ukwereka ibirori ababyeyi. So kankomeze witonde nurangara ndase wenda ngo ndangaye ndi kuri ya foto reka. Okay, sawa, ahubwo foto uze kuyishyiraho. Mubwo mvuye kubijyanye n'umuco gushyingira umwana, umwana wagashyingirwa udahari ni shock kuri wowe no ku mwana. Inshuti wenda bo babyihanganira, ariko umwana wakoze ubukwe ya foto umubyeyi watarimo, ibirori biba bibaye igice. Noneho reka turebe icyo gihe nshimigani navugaga ngo general ashingiye general, yego, bava mu bihugu bibiri bitandukanye, yego, harimo izihe nyungu, harimo bihe bihugu naho naganishaga. General Karebuka rwose baragikurikiye kuri Karegeya Avuze. Umukobwa wa General Karekayihura ashakanye n'umuhungu wa General Gasana Emmanuel. Karekayihura ni umugande, Gasana ni umunyarwanda. Ubwabyo ni imbaraga, ariko ni imbaraga mu nyungu zande uno munsi cyangwa ejo bundi. Bishatse kuvuga ngo iki? General bombi bayoboye polisi z'ibihugu byabo, yego, kandi kuyobora abantu hari icyo bivuga. Kuyobora abantu imyaka 2-3, Gasana yayoboye 9, Karekayihura kuva amenya ubwenge umanza yari we, ashobora kuba yararenze 15. Abantu baba baraguciye imbere, ushobora gusanga muri ile ya myaka 9 wenda nka ntuza nka Gasana, hari nk'umuntu wagiye kadete ku ngoma ya Gasana kavaho wenda ari nka ntuza nka inspector, chief inspector of police, inyenye dutatu, CP, n'abandi bose yabo yagiriye neza. Ni nako na Karekayihura nuko bimeze. Abamuciye imbere harimo inshuti, yego, harimo n'abanzi, ariko kandi noneho ni mu biturika cyane. None abajenerali babiri barashyingiranye babaye ba mwana, ababashamikiyeho ubukwe muri ibyo nabivuze mbere, ariko ubukwe ejo bundi bwarabaye, butahwa na generali mwene perezida General Muhozi mwene perezida, ariwe mukwe mukuru. Ibyo Muhozi yakoze mu buzima bya bino bihugu byacu benshi barabizi. Ejo bundi tutavuga rumwe, ba Lorenzo bakaza, ba Tshisekedi bakaza ari abaperezida, umuhungu yavuze rimwe buracya birakorwa, imipaka irafungurwa. Ubwo ndimo ndatera imetero nza kugana ku ntuza, ariko ubukwe bwarimo, kandi ubwo tuvuze ubwo Muhozi turamuvuga ko ari generali akaba n'umuhungu wa perezida. Abandi bajerero bo mu bindi byiciro batari bene perezida, uzi ko bangana bari muri buriya bukwe bwabereye Kisoro. Ngaho ibaza ubwo bukwe ni umuryango, ni amaboko kabisa, nubwo bwarimo abasirikare n'abasivili, ariko dusipoze uwo muryango wunze ubumwe. Oya, bihorere utandogoye. Abo bantu bari muri ubwo bukwe bunze ubumwe, nka ya nama y'abakonu ukuntu yabaye, nta basirikare benshi barimo, harimo abasirikare ngira ngo 4, ariko abantu barimo nta numwe ufite kapitali iri munsi ya miliyoni 100. Icyo bapangira muri biriya bukwe, kampanye watangirira muri biriya bukwe, ushobora guhita ukora gita nka miliyari 5 muri ubwo bukwe bwabereye Kisoro. Miliyari 5 warazibonye, ariko wazibona abari baburimo miliyari 5 wazitahana. Kandi ozana mbongo ozana nyoso, niko umunyekongo avuga, niko kure, ariko icyo ni kimwe. Ubwo mbaze mu basivile b'abanyamafaranga, sindajya mu basirikare. Hanyuma se ubukwe bwatashywe n'abajenerali, abajenerali babiri bashyingiranye, umukwe mukuru ni generali, dushyireho nk'abandi nka 20 bari aho ngaho. Abo ngabo buri wese ubugutitira gusaba ubusanzu,
dufite gahunda generali abantu yakuzanira bamushamikiyeho ntago yabura 500 niba ari generali 20 gukuba 500 si igihumbi igihu ufite miliyari 5 oya ni igihumbi mu 10 ni ibihumbi 10 none ufite miliyari 5 zavuye muri ba bantu bavanze abasirikare n'abasivile ufite n'abantu manipower yaciye mu biturika ibihumbi 10 none ujya muri manipower y'igisivile none nuvuga ngo aho washaka kwerekeza izo imbaraga zari muri buriya bukwe aho washaka kuherekeza zose kuri pool cyangwa kuri kote uwo warwanaho yatsinda uwo warwanya yatsindwa cyo ni ikibazo impamvu tubiteraho imetero ni ikirere urumva hano bibera danje icya kabiri ko twavuye imipaka niyafunze hari 2018 ra corona yasanze tumaze nk'umwaka urenga hafunze 2018 urambwira ngo nibibazo KAREGEYA yagize muri iyo period manza ariho yavanyweho akanafungwa nyuma akirukana mu gisirikare n'imbeshya bambabarira bakamuha abarinzi akibera mu buzima bwe busanzwe si muri iyo periode hakazamo na corona GASANA yari komiseri generale nyuma za kuba guverineri wambwira ngo kugira ngo abadukurikira batwumve turimo turahugura abantu kugira ngo babishuti kugera ku rwego bashyingirana uzizira bicamo bari nini cyane ni ibintu byizana oya aha none se mbabaze abadukurikiye ba mwana wawe wamara umwaka utamusuye umuntu biragoye ubu bukwe turi kureba n'uyu munsi igira ngo gusaba byabereye Kisoro muri Uganda ariko nabonye tweet uze kwishyiraho ya Joseph gusezerana mu kiliziya ngo ni Saint Michel mu Rwanda i Kigali aha haruguru hanyuma reception ibere muri ka Kigali nkurikije ibyo ntabwo bihamye nta nubwo ndabutaza nubwo bandi yarangije avuga ngo turavumba hehe ngiye ndivumba afite amafaranga sindi mu batumirwa sindi mu bavumba sindi mu basabyi kareka ntago ndi buhagere urivumba ariko ni amakuru yo nzayavumba uko biragenda nzabikoramo ikiganiro kabisa reka dore nkomeze nakubwiye ngo ba mwana wawe umuntu muri gupanga kugeza ubwo muzashyingirana abana banyu yego wamara umwaka utamusuye kandi ufite izo mbaraga birashoboka oya biragoye ubu bukwe bwapanzwe muri iyo myaka twari tubayeho gutyo kandi ntago abana bashaka gukundana ariko abana uko bamenyana abana bo ntibakundana komiseri generali wo mu Rwanda n'uwo mu Bugande barasuranaga abana bakamenyana niko bitekereza cyangwa bakanigana nanone ariko ntago wamara umwaka udasuye ba mwana wawe icyo nshaka kuvuga ni iki oya uruhare rw'ababyeyi ntirwaburamo abajenerali babiri b'abana babo barahuye icyo nshaka kubwira ni iki ntabwo umwaka mu buzima busanzwe wa mugani wa Rwema nubwo nawe numvise yatangiye ariko nta kibazo namwumvise ku gacano kamwe yego mu buzima busanzwe ntabwo ushobora kumara umwaka utabuze amafaranga utabuze essence ntabwo wamara umwaka udasuye ba mwana wawe bivuze ngo mu buzima busanzwe muri kiriya gihe KAREGEYA yakaba yarageze mu Rwanda mu buzima muri private ari muri konji agasura GASANA cyangwa se n'agasana kajyayo mu buzima muri private sibyo ariko se bibaye byarabaye abajenero kwambukiranya imipaka ifunze ibihugu birebana y'ingwe ariko ibihugu birebana y'ingwe ntabwo ariko abantu bashyingirana barebana y'ingwe abantu individu ariko ziberana y'ingwe none se izo individu zifite ubushobozi zakwishinga imibanire y'ibihugu cyangwa zo zagumana imibanire yazo hagati kwaje hanyuma rero niba bibaye kwaje buri gihugu kikabimenya kuko urumva bagabo bombi nabajenero ariko bose bari mu manegeka niko nabyita bari muri retirement iri kumwe oya bari muri manegeka bari mu manegeka urumva GASANA yavanywe ku bukomiseri abaguverineri birangira agiye mageragere KAREGEYA nawe manza ashobora kuba yarafunzweho akajya muri retirement bakamuha abasirikare bo kumurinda bari mu manegeka bombi niba bari mu manegeka bashyizwemo nande n'igihugu baganira ikiganiro cyabo cyaba uracyumva gute
ntawahamya ko cyaba aha gikeye cyane arewe nuko ikizima nuko muri ubu bukwe uwahuje ibihugu ari inshuti y'izo individi. Yego icyo nicyo ndabizi neza. General Muhozi mu bakemuye ikibazo arimo. Niba rero ari n'inshuti y'abari abagabo kandi byarigaragaje mu bukwe, bishatse kuvuga ngo nta kibi cyava muri uriya muhuro. Ibyo ngibyo reka wenda mberekera aho ngaho, ariko iyo uteye imetero urabyumva. Cyangwa reka mbivuge da bazabinsubirishamo se reka mbivuge. Wagejeje aho se? Okay, nabivuze nako nabivuze. Nabivuze ngo nta muntu washyingiranye n'undi cyangwa uzashyingirana n'undi atari ikibazo cy'umukeno wamara umwaka adasuye mugenzi we. Ntibabura kubonana. Kandi imbaraga barazifite. Ese abantu bafite izo mbaraga bo ntibahurira no mu kindi gihugu ra? Nabyo ntacyo. Mu kindi gihugu kitari kimwe muri ibyo se? Je ne pense pas. Ntabwo baba basuranye. Mbabara ariko nkoresha terime nziza. Nta nzovu yububa. Nibyo ariko. General akajya guhura na general mu kindi gihugu kandi bose bafite ibihugu byabo nta kibazo gihari. Nta nubwo yacapanya simbizi ariko harumwe wahunze aciye panya. Gucapanya byose ava. Ariko nta kuvuga ngo duhure. Icyo numva mucyo gusurana, igisobanuro cyo gusurana ni ukuza mu rugo rw'umuntu. Yego. Ntago bahurira mu mahoteli cyangwa ibiki. Gusurana ntibyabura. Kandi urumva wenda KAREGEYA we nta kandi kazi bamuhaye usibye kuba muha abarinzi. Gasana we yari gavana. Bigomba kumusura rero urumva Gasana yagomba gusura KAREGEYA kubera ko Gasana wakiri mu kazi akajya kumusura ati hangane brother ibintu nk'ibyo. None kivuyemo n'ubu bukwe. Ngaho bwira. Ngiye kuvuga nti rero ubwo tubihuze gute rero ni speculation. Okay. Speculation rero. Nkuko nabivuze. Nkuko mpora mbivuga. Nejo bundi hari abantu babimuritse mu bushakashatsi. Abantu bafungwa iminsi 30 vraiment. Navuga se guki harimo ubuhemu nanze kubyita ubugome, ariko gufunga umuntu iminsi 30 benshi bakarangira ari abere. Ubundi wagombye kujyana umuntu ari uko dosiye wamaze kwiperereza byarangiye. Uriya muntu ufunzwe 30 niba bitabashije guhagarara ngo bice mu buhuza, at least nagire n'uburenganzira bumwe na bumwe, cyangwa se avuyemo yafunzwe 30 akabumwere agira aho abariza impoza amarira. Yego. Indishyi z'akababaro. Noneho rero uwo muntu w'iminsi 30 muri gereza ntago mbimetiriza neza. Icyo mbona nuko bamwe bambara roza abandi bakambara orange. Ariko se mindani aba 30 n'abamaze gukatirwa burundu, bamaze urubanza rwakaswe burundu, hari aho batandukanira. Hakagombye bakagira iminsi itandukanye yo gusurwa, bakagira iminsi itandukanye, bakagira imirire itandukanye, bakagira uburenganzira bumwe na bumwe, kubonana n'abavoka babo, gusurwa n'imiryango yabo, kugira gute wenda nako ga telefone pourquoi pas, nako kabariro pourquoi pas. Donc ibyo rero turi kuvuga ngo ndunguspekira njewe kuba Gasana. 30 intego yayo garu ntayo iperereza. Ushaka guhareze bita ifiterezo. Iperereza se kucyujyana dosiye utayiperereje ngo birangize. Ubwabyo biteye ukwabyo. So rero ngewe ntago navuga ngo Gasana kuba ari hanze ari imbabazi yaba yahawe nabyishimira, ariko nazo hari hataragera kuba yaba hanze n'uburenganzira bwe busesuye 100%. No 30 y'agateganyo ni y'agateganyo, hari cya mama sinosa se. Yego. Nese kukinosa yabuzwa kujya gushyingira umwana. Kukinosa yabuzwa kujya kurariwe. Haraho yenda kujya se. Iperereza impamvu zikomeye. Nawe uri murashyigikira ibidashyigikira. Kandi arizo ngingo bivugwa. Naho mpagaze. Umuntu wese uri muri iriya minsi 30. Kuba yagiwe, kuba yagira uburenganzira bumwe, akabuzwa ubundi nta gitangaza kirimo. Ikidashoboka. Icyantangaza. Niba yaratashye ubukwe bwa Gisoro, aho byaba ari ibindi. niba Gisoro yarahagiye, niba yarambutse imipaka, kuko umuntu uri muri uri under investigation, imipaka ntago yambuka. Aho nicyo cyaba ari igishya. Ariko rwose kuba yajya muri famille, none twakadusura kaza kuri KAREGEYA Omar Pano gisanzwe. Ni 30 y'agateganyo. Niki Muhama azagenda kandi ntacyo azarenzaho.
ariko muri 30 haba harimo kabembe. Icya kabiri nibyo cya kabiri amatiere penal ndavuga mu rurimi rusanzwe rw'abanyamategeko. Evode yize avuga ngo icyo bita penologie. Penologie science de punir, la science de peine. Ese ibihano bijyanye n'ibyaha cyangwa arimo kwihanukira cyangwa arimo iby'intangarugero. None se ndashaka kubikubwira, umuntu uri mu minsi 30 umurekuye akajya gushyingira ukamuha n'abarinzi cyangwa wenda kanabiyishyuriraga, byatwara iki gihugu? Icyari kiramuhama sibyo se? Ntikiramuhama. Umubwiye uti asabye agahushya akajya muri famiye ugashyiraho abamurinda ugafata mekanizme zo kugira ngo atatoroka cyangwa atasibanganya ibimenyetso, icyo bitwaye iki? Ese kuki tubaho aya mategeko twazaniwe agiye kuduca bibica agiye nabyumva ngendeye nko kuri kaya bampora iki? Voilà, byatwaye iki? Amaze icyaha kimuhamya ntiyagiyeyo, yigeze acika ishwe, yigeze asibanganya ibimenyetso se? yari yarashyiriweho abarinzi, ashyirwaho imbibi ni Gasana cyangwa nundi umbwiye uti gumbi wawe ariko tuzaguca fagitire y'abarinzi y'abakurinze yayatanga aho kugira ngo ujye hariya. Icyo ndashaka kuvuga kuri penologie burya guhanwa byatuma bashyire se habaho ubusumbane mu butabera, bikatwara iki? Buretse gatoya aho navugiraga penologie ntabwo abantu batandukanye. Umunyafu urawuzi? Yego. Apana umunyafu mu nka, ndavuga akagakoni bakubita akanyafu. Umunyafu n'ikibando ikiryana ni ikihe? Bitero umunyafu nawo kujya uryanara ikibanda ariko kiramuhamye, ikibando kiranavuna kivuna n'igufa kigusigame. None se hagati y'umunyafu n'ikibando igikosora ni iki? Umunyafu. None se nuko rero urakoze cyane kubisubiza, ubwo n'abadukurikiye ni nk'ibyo bagasubije. Umunyafu n'ikibando hakosora umunyafu. Gasana uko yavanywe Nyagatare gafungirwa i Remera akajya ajya kuburana i Nyagatare, abahungu bamurinze akajya asohokera akongera akagaruka gufungirwa i Kigali. Urwo rugendo ntaryama uko ashaka, baravuga ati byuka akabyuka, bigera aho agera amageragere agiye kuburana ubujurire, aza bamubundikiye b'abana baciye muri fosi yayoboraga, dore y'ubu bari inzovu. Buriya nyuma hari umurekuye urambwira ko atumvishe ingaruka y'icyaha. Niyo nakwitaga ngo penologie kuri ariko guhana umuntu twaherukanaga, ariko icyaha gihanwa n'ingingo. Uretse ibyo by'ingingo bijyanire b'abantu nyine zavuye hehe? Ese amategeko ataraza y'abanyaburayi ntabwo mu Rwanda bahanaga? Yego. Ko rero uretse cyabengeka ndashaka kukubwira ngo kandi yumvugiyemo biracika. Ndashaka kukubwira ngo buriya buzima Gasana yabayemo butuma agenda bundikiwe n'abantu yahoze akuriye, ubwacyo niki ni igihano. Muri make yarumvise, igisigaye ni ugutegereza wenda kikamuhama, ariko biriya ubwabyo iriya nzira muri penologie kira ni igihano. Nari nagiye kukubwira ubumvugiyemo. Twahirukanaga kuri 12, twahiruka kuri 12 z'ukwa kane, twagiye kwibuka izaza CG yari komiseri general afata n'ijambo rwose ubona hanibuka n'abantu waganira na nyuma hanze ya mikoro akaramutsa abazi arasabana njyewe byanjye mbivugira akiri na komiseri general cyagiye twajyaga tugira imihuro tugira rencontre y'abanyamakuru twabaga turi ku meza amwe, nta kuvuga ngo abibirokoroka aha ngo abamikora aha oya yezaga rwose ibyo ntabwo ari mu mage, ntabwo nabimuhimbira. Icyo gihe kuri 12 rero turizaza mu ijambo namubonye ndongera ndamubona, gusa nari mumenyereye muri uniform mbona nyine n'ikote riramubereye ariko icyo gihe ni wafashije ijambo, niwe mushyitsi nyamukuru, mushyitsi mukuru sari mu kwa kane. Nese mushyitsi mukuru muri rya kote komiseri general muri ya myenda, none ukamubona mwiroza abundikiwe n'abambaye amakaki.
uwo niwo munyafu. Ibisigaye ni ikibando. Ibisigaye ni ikibando, kumuheza amageragere icyaha kitaramubama, kumubwira kumubuza gutaha ubukwe bw'abana be. Icyo ni ikibando, ntabwo ari cyo gikosora. Kariya kantu cyane cyane kariya kagurya ko kunama babahungu kari ku muntu wahoze gutya kuri top. Rero wowe rutangiye kumbwira ngo igihano giteganywa n'itegeko, ariko se itegeko ritaraza ntabwo twabagaho. Ese abantu bayihaga iby'abandi ku buntu gutya tu, ariko ryaraje agomba kuri viva, ryaraje agomba kuri bamo, buri wese agomba warihungira he kuri hunga. Hari ubushake twabuzwa se twarigirukana tukazana ubundi ubuse ntango uburyo bw'ubuhuza abunzi gacaca kwera siki ahubwo vuga ngo nta cyaba ari ikindi kiganiro ryungura nde. Inyungu ya mbere cyo kora ndabara ntabwo ari amafaranga. Itegeko ryanditse vuga ngo ibi ngibi bigize icyaha gihanishwa iki, byoroshya gukemura ibibazo. Niyo mpamvu hari ibyo bikemura, kuko ari ugusoma itegeko, umucamanza agasoma itegeko agahita asoma n'igihano ngo birarangiye, bikahuranye, umwere akajya kuborera amageragere. Mu gihe byari gufata umwanya udasomye ingingo ukajya mu metero, ukaba wahana umuntu cyangwa umuntu wakorewe icyaha n'uwagikoze, bakaba bakwiyunga, ukunguka doublema. Nta ufunzwe ngo ajye kurya ibya leta, nta ufunzwe ngo hagarike gukora asorere leta, nta muryango uri gukubita agatoki kandi ngo mwadufungishirije umwana, barahoberanye. Izo ni inyungu ebyiri. Nta depense umutanzeho kandi umuryango wunze ubumwe. Ibyo rero itegeko ntabwo ryari biteganije. Urumva niho ibyacu byazambiye. Ni itegeko ibyo birimo se? Oya. Uratsinzwe mageragere, uratsinze ta imiryango urabyumva, abazabakomokaho bose urumva. So rero kuba niba twararyakiriye, ariko no kuba twaryakiriye turi abanyarwanda, no kuba twaryirukana ni ibyacu nk'abanyarwanda, no kuba twariryunganira nabyo ni ibyacu. Cyokora nemera ko Minijise yazanye ibyo bya pre-bargaining, kumvikanisha. Ubu nari bifite uburenganzira ko kwishobora kubahuza mu kumvikana. Hari ubuhuza no kumvikanisha, ibyo byose birashoboka. Aho rero twakagombye gushyira imbaraga kuki tutazashyira rero. Naho ubundi umucamanza wamaze kwibona, umucamanza utegetswe imihigo, umucamanza uhiga ngo nzaca imanza zingana gutya, bizatuma yihuta ngo yese imihigo, kandi ntabwo urubanza rusa n'urundi. Wanyumvise? Nakumvise. Urubanza rw'agasuzuguro nkuvuga ngo wambwawe rushobora gucibwa amezi 3 mu gihe urwo ntabwo kubita ikofi rwamara iminota 30 rukarangira. So rero ariko mu mategeko, muri amategeko guhita usoma ngo icyaha ni iki, igihano ni iki, imanza ni 10 wazica ku munsi, sibyo se? Cyane ni 10 wazica utiri ujya kushakisha abantu. Niyo mpamvu tugira imanza, abantu baca imanza bavuze ngo dore ubuhamya bwa kanaka mu nyandiko. Ayandika wari uhari, mucamanza abyandika wari uhari. Uwo muntu yari mu situation, yari ashonje, yari ananiwe, yari yakubiswe, yari mu yihenzu, yari aboshye, yari yambaye ipingu, yari yicaye, yari ahagaze. Warangiza ugasyeje kubipapura kweri. Izi manza reka wenda nishaka soza. Ejo muri kino cyumweru mu Faransa harangiye urwa Dr Munyemana rwari rumaze ukwezi n'iminsi. Mu Bubiligi rwarangiye nimugoroba, rwari rumaze amezi 2 arenga, rwa Twahirwa Serafin na Basabose Pierre. Amezi 2 arenga kugira ngo hatange ubutabera. Ntabwo ari gusoma inyuguti ngo hengwa ha. Kandi bo baburanaga bataha, bafunzwe ari uko kimaze kubahama ko bikorwa hariya kuki bitakorwa hano. Ibyo by'iyo minsi 30 reka ari ntibihaba, kandi bo baburanaga icyaha gikomeye cya jenoside. None uraburana inyandiko mpimbano, uraburana gutukana, uraburana amafaranga. Ibyo ni ibiki? Abo bagabo si jenoside yabahana, ntibayikoreye mu Rwanda. Turemera ko abakoze jenoside mu Rwanda baburana bataha, abibye 5 tubafunze. Ubwo urumva ari u Rwanda rumwe wowe? Abatukanye ayo mategeko yapurikirwa ku bari mu gihugu, atapurikirwa ku bagihekuye bari hanze.
urumva we ntacyo wumvamo. aho rwose byo ni ikintu cyo kureba. Pierre Basabose yakekwaga we bamusabiye kujya bamuhanishije kujya mu kigo cyita ku bantu bafite ibibazo byo mu mutwe. Hanyuma Serafe Twahirwa we burundu kabisa. Ibyaha we bavuga Gikondo hano baramuzi, Karambo, Murambi, Gatenga hari hafi na Kicukiro. Ariko byumve ntabwo ari cyo cyayi kinzanye kuvuga ibihano byabo. Baburanaga bagira bate bataha. Umuntu ushobora gukatirwa burundu yaburana gataha. Ariko umuntu ushobora kugirwa umwere nka Titi Brown cyangwa bari bandimbati ba Preskid ariko ari byamuhamye. Yes kagerageza ba Dr. Kayumba Christopher ba Robert Mugabe agakubita umwaka ba Shadrake agakubita umwaka azaba umwere bikarangira baye umwere yakubise yamaze mu mwaka mu gihugu. Icyo gihugu kimwe kivukamo uwakozemo genocide uri gukurikirana ibintu byamuviramo na burundu ariko aburana ataha. Ibyo bintu urabyumva wowe si bireba community zimwe se. Buri ushobora gusanga mubo Serafe Twahirwa yaba yarahekuye yariciye kuko byamuhamye, reka mbyite gutyo. Ushobora gusanga umwe muri uwo muryango afungiye kwiba igitoki. Twahirwa yafunzwe uyu munsi saa 11 nibwo bari bamaze gufata imyanzuro. Ayo mezi abiri yamaze aza ku rukiko agataha akanywa byeri akaryamana n'umugore urumva akinjoyinga. None uwamenye ikirahure cyangwa retroviseur y'imodoka Nyabugogo wari mageragere aho kujya bamubwire ngo ishyura ikirahure cy'abandi. Reka nibutsa akantu ni amategeko kuvuga ikaduha mu murenge wa Kaduha. Iyo kesi nkunda kuyivuga ndahazi rwose. Umugabo arafunzwe bivuga ko ngo yakubise umugore kamambiri. Ni umugore wabinyibwiriye. Umugore we yarambwira ati umugabo yankubise kamambiri njya kuri ribu kugisha inama ndavuga nti waraswase kuko ribu ntijya inama irafunga. Umugabo baramujyana bamukatira imyaka 8 bukeye imyaka 8 kamambiri bukeye ariko wabiretse bukeye wa mugore abantu baza kumubwira ngo abasharije telefone irabura. Ibyo ni ibyambwira. Ubu azasoberwa mu kwa mbere yaburanye kuri 14 umugore w'uwo mugabo abana ubwo nyine umugore niba mukatira bamusabiye imyaka 3 y'igifungo. Abana bazaba bande bumvise ya justice yo mu mpapuro hejuru ya telefone. Abana bagiye kuba impehe bagiye kumuzigo ku gihugu. Telefone n'ukamambira hejuru telefone nakamambira. Iyo telefone Kaduha ntago bayiriha baduhamagaye tugakora fundraising ikarihwa ariko umugore ajya gufungwa. Abo bana bazaba bande umurenge akagari bazaba bande ya mategeko yanditse wavubyumvise wowe ndikubyumva. Ayo mategeko ashobora kugira abana babiri bakabaho bupfubyi hejuru ya kamambiri na telefone. Uvuga ngo environnement ya Kaduha yanani wundi mwanzuro n'ubuhuza n'itegeko uruwambigura ngahe si mu ijana se buri isijana. Umurenge wa Kaduha warayabuse, Nyamagabe irayabura, Intara y'Amajyepfo irayabura, Karegeya Avuze pano irayabura, Jaras official barayabura. Ntago twayabura ariko nta bushake bwo kugira ngo ayirihe. Tageti nuko umufungisha n'umugabo afunzwe. Abo bana burimo tuzabikurikirana ariko kugira ngo wumve ya mategeko itegeko ryongeye igufungwa kurusha guhuza gusenya umuryango. Itegeko ahanini menshi arasenya umuryango. Telefone spark 2 ibihumbi 100 niyo byaba 500. Iyo hagira ugira icyo gitekerezo bagafungura konti ufite 500 ufite 100 telefone iba yarabonetse cyane. Ariko dusuppose niba rusoma umugore akagenda abo bana n'umuzigo kuri ne ku murenge. Kubera iki ngo twebeje itegeko? Iryo tegeko rihindura abana umuzigo w'umurenge ribaza iki? Uranyumva noneho? Natangiye kukumva pe. Oya utangiye kandi ndangije. Ndasoje ndakomerezaho ndaza gusubiramo. Gaho komeza yawe we Bretse hari n'izindi kesi izo niyo nuko wayampamagaye. Hari n'izindi numviye hano igikomero mu nteko y'abaturage kuwa kabiri. Hari n'itundi tuntu ugenda ureba ariko nushaka undekure societe yabayemo genocide. Abayikoze
ku rwego rwa ruharwa bakatiwe burundu, ubwo ndavuga Serafe nta bandi mvuga, yego yaburana gata, barabyumva. Ariko umwana ukomoka kubo yaba yarishe, kuko byamuhamye bambabarire, umwana ukomoka kuba yaba yarishe afungiye kumena retroviseri kandi ntarakatirwa, kwiburugi ari muri ya minsi 15. Iyo communauté nimwe kwibigare ayo mategeko, ariko aho kandi abadukurikiye bazaceho akarongo batange commentaire. Iyo communauté nimwe kuki twebwe mbazi cyanyuma ngende kandi bambabarire. Reka tugire nawe ibyo rero please, umuco katugire nawe iyi dosiye inkomereye kuvaho nta kibazo. Yego inkomereye izamuye amarangamutima aho bibereye officiel ko Gasana yagombaga gushyingira. Bashobora kuba bana kwimura bagasubiza inyuma nabira byose ntabicemo, ubukwe bwarangira bakamujyana. Tshisekedi we musabira ngo bazamufata maze kubyara no kwita izina, ariko Gasana we ntihanategeza ko abana babyara. Bari kubyigiza inyuma bakamukwata nyuma, bakamukwata basohotse ka Kigali. Izi kesi zakunze kubaho. Ndakongera nkwibutse ko nubwo tuyabamo ntabwo ko twese tuyemera. Ndibuka kesi ya Rwigara Asina Paul, ikibanza cye kigwira abantu kera akiriho, cyabwiriye abantu batatu. Polisi ijya kumushaka isanga yagiye gushyingura. Uzi cyabaye? Umuntu wagiye gushyingura we wagombye kureka kumufata, ugategereza bamara gushyingura gukaraba amagambo amaze ukamujyana. Abahungu baragenda binjira ku kiriyo bati turashaka uyu mugabo. Abajenerali babiri bitambika abo bahungu, abajenerali nibo bafunzwe. Urambwira ko abajenerali batari bazi kandi umwe yize amategeko dayera. Urambwira ko abajenerali undi yabaye na chef d'état major. Urambwira ko aba bajenerali aribo batazi iki gihugu gishaka, ko bitambitse umuntu baje gufatira ku kiriyo. Nuko uvuga ati byaba bihabanye n'umuco umva basha ni mutahe muzamutubaze. Abo bajenerali barabifungiwe kubera ko bagiye hagati y'umuco n'amategeko, bagasaba ko umuco uhabwa icyubahiro n'abantu. Nicyo bivuga. Ariko Simba defend umwe byarangiye yongeye gusubiramo. Umwe muri abo bajenerali byarangiye yongeye gufungwa, none umanza bitazoroha. Ariko ni kesi ndi kukwereka ngo niba generali ashobora kwitambika umuntu uje kwegizekita iby'itegeko rivuga ariko ahungabanya umuco, generali akabyitambika, ubwo nibwo bumuntu. Bishaze vuga ngo natwe ntabwo, ariko twese tuyemereje rakuje. Nuriya mucamanza hari icyaba akavuga ati ibyo n'ubuhemu. Akanyuma nongere gatoya ko ndimo ndigisha. Ejo bundi mu byumweru 2 bishize mu murenge wa Cyanzarwe muri Rubavu hari umukecuru nguroga, niko bavugaga, ntabyo mushinje, baranamwishe. Aroga abana babiri bavindimwe n'undi n'umuturage, babiri bahita bapfa bo mu rugo rumwe. Abaturage bari revote ko bari basanzwe babimukekaho. Muri interview hajemo n'abana, ni inkuru y'umunyamakuru wacu wa TV10, n'abana be bacitse bibice abatamushyikiye muri ubwo burozi yarabaciye, batanze interview. Cyabaye ni ikirero, babana babiri bo mu rugo rumwe bamaze gupfa, undi ari kwa muganga. Abaturage bafashe ibyo babonye, amasuka, mabuye, bagera umukecuru baramwica. Bamwishe kutangara, bamwishe nshaka kubwira, bamwishe mu bafunzwe na se w'abana rimwe. Mu bantu 5 bafashwe ku ikubitiro rya mbere na se wabo bana babiri. Donc uwo mugabo abana be barapfuye ntiyara nabashyingura kuko bageze gushyingurwa yafunzwe kubera kwica wa mukecuru. Nibwo mpamagaye mushuti wanjye rero afandi Rutikanga. Tabaye gusi afandi umuntu apfusha abantu babiri nimuretse ngo ashyingure murafunze. Nabazaga bisaza. Afandi arambwira ati itegeko nta marangamutima rigira. Yego. None se uzapurika itegeko ritagira amarangamutima uryapurika kuba yafite? Biragoye. Arambwira ati twari live ikiganiro online tuzagishyiraho. Yambwiye ati itegeko nta marangamutima rigira. Uwo mugabo niba yarabonaga abana be bapfuye
akeka uwo mugore ko ari umurozi yagombaga kurega uwo mugore uwo mukecuru cyangwa se yabona abagabye igitero k'uwo mukecuru akakirinda atari ko niba yaragize uruhare kandi kuko nibyo umuntu yagize amarangamutima y'abana be bapfuye afasha abajya kwivuna umwanzi no gushimangira itegeko ritagira amarangamutima raza ati mwese mugende waba wapfushije waba wabyaye ngira ngo n'umugore n'umugore wabigizemo uruhare yarayabyaye baramujanye ngira igitegeko ritagira amarangamutima rikapurikwa kuba yafite nase umucamanza we ntayagira arayagira umurinzi wa gereza ni utagira amarangamutima umupolisi ni utagira amarangamutima kugira ngo no gucuruza umucamanza arabyemerera none se nyine wowe wambazaga ngo rirahari iryo tegeko ritagira amarangamutima rikorerwa kuba yafite bizavamo uyu mwanya wose ndi kuvuga kuri Gasana ba Tshisekedi bande nta marangamutima ndi umuntu kucyuza n'itegeko ritagira amarangamutima mu bantu bayafite byavamo se iyo uko karagaciyemo izo ni case gishi hari n'izindi ariko ryabura amarangamutima mu rwego rwo kugorora byeruye ukiri ibintu ku murongo abyehoreje rega nuko byose ibintu kureba ngo handitse iki nta ureba nk'izo manza zo ziburaye ntago baca imanza bavuga ngo handitse iki abatanze ubuhamya bose mu Rwanda pana bose ariko hagiye abarenga 200 cyangwa 60 urwo nigeze kujyamo haje abarenga 120 ibyo wandikiye mu Rwanda baraguhamagara gukaza ukabisubiramo noneho ahubwo abaca urubanza bakabona n'ibyo utanditse kuko mu nyandiko ntabwo amarangamutima yagaragara aho bakubaza ukarira kandi mu nyandiko amarira ntagaragara aho baza ukimyoza aho bakubaza ugaseka bagahita bamenya wenda ko aho bakubajije wenda donc bakashyira ariko urazana ibintu byandikiwe ahantu utazi kuvuga ngo musome ubuhamya bwa kanaka ko hari wamuzanya akabwivugira niba tupakiza attention niba pariki y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano w'abatangabuhamya rifata abantu aho batuye mu turere abagikongoro mu rwa Kibaruta abanyanza mu rwa Biguma bakabapagira n'abigikondo barabajyanye pariki kabafata nsharije ikabaha umukozi ubaherekeza ikazabaha n'ubagarura bagiye gusubiramo ubuhamya bwari bwanditse bakabusubiramo mu Bubiligi no mu Bufaransa urankurikira neza n'abitumba baragiye mu rwa Munyemana niba parike y'u Rwanda ikorega itabo batanga buhamya bakavuga ngo bimwe mwandikiye Itumba bimwe mwandikiye Nyanza Igikondo muze mujye kubivuga mu rukiko ipari cyangwa i Buruseli kunyumva iyo parike yarangiza hano mu Rwanda hano ikatubwira ngo turasoma ubuhamya bwanditse kandi ababwanditse baraho tutanabategera menshi ari Nyacyonga aratega moto y'igihumbi azana Nyamirambo ntumuhamagaye urashaka twumva ibye yanditse kandi ku bya genocide binakomeye urapakira umuntu ukamwohereza ngo ajye gusubiramo ibyo yanditse ipari ni Buruseli ibyo bintu byumviye ko bintu wowe urayumva ko ari imwe même parke ipakiza bajya kuvuga ibyo banditse ipari no ni Buruseli c'est le même parke ijya gusoma ibyanditswe kandi ababyanditse bahari ntibazane kuri tele mu Rwanda hafi ahantu wahamubwira tutega akamoto ka 500 akaza ariko nuza buretse nkubaza iyo ubuhamya bushidikanyijweho ari ubwo biba ngombwa kubaza ntago byakagombye kuba biza ari ubusyo igihe cyose abatangabuhamya bahari bari vivant bagombye kuza imbere y'umucamanza bagasubiramo bwa buhamya bwabo kuko ntumenya ngo yabuvuze ati mwa Tshisekedi ntibabonye umunsi bahamagaye babakobwa ntizataye urunyana se ngaho ibaza imanza nyinshi ziba bagasoma ubwanditse kandi nyiri kubwandika araho yanaje mu rukiko ntibamuha ijambo iki kiganiro kangezaho shagisoze kangezaho duhinire naho ngaho ni byinshi ariko kuri ino issue ya CG harimo amasomo menshi wagiye uyatanga by'umwihariko cyane nirinze kwinjira mu mategeko cyane ibyo abavuga imbabazi byo ntago byakagombye imbabazi za Perezida wa Repubulika kenshi ziza waramaze gukatirwa ariko aho zaba zavuye hose inzira byaba byaciyemo byose akavanwa amageragere kuri iriya minsi urubanza rukazakomeza
ibyaba byabaye nta gitangaza kirimo, byakabaye no kuri benshi, kuko iriya minsi ni ikisi ni agateganyo. Oya ni agateganyo, ni akarengane. Nose uri hariya nturi libre nta cyaha kiraguhama, babyita kubukora zagara. So kuvanwa hariya nta gitangaje ubukoze, ubundi byagombye kubihame pe, kuko ihame no kukurikiranwa uri hanze. Rero ntabwo twagombye kumva ngo ni ikintu gitangaje kuba umuntu wari ukurikiranwe atarakatirwa akaba afunzwe yambaye iroza mu buzima genda bunda bareka zabundabunde cyamuhamye, ariko igihe atarahamwe n'icyaha. Turagumana verisiyo ya RCS yahamije ko atarafungurwa. Aha, hanyuma Harrison Mutabazi hari ikinyamakuru numvise cyavuze ko nawe yavuze, ni umuvugizi w'inkiko. Harrison Mutabazi yabwiye Oswa Kimu ati ibyo bintu bibaye ari byo twaba tubizi. Iyo ni position ye. Hanyuma Nkusi Faustin umuvugizi wa parike udakunda kugira ibyo atangaza mu itangazamakuru, n'ubu ntacyo aravuga kuri iriya case. RCS kavuga ati uwo muntu ntago ararekurwa, ariko ntago yanditse ngo turacyamufite. Umuryango we hari amakuru avuga ko umudamu we yaba hari abantu yagiye hamagara ngo baze basenge bashima Imana. Nanjye Karegeya kuri Omar Pano, kuri Karegeya Omar Pano nkavuga ngo ibyo byose ni bisanzwe. Icyabi gitangaza nuko yaba yarambutse umupaka akajya mu bukwe bwa Gisoro, ubwo bwo bwaramucitse, ariko kuba yataha ubwahana birenze. So mini yaho ngaho reka ngushimire ku mwanya wawe. Dushimire cyane Urban by City Blue, dushimire Ikaro Plaza, Mwarimu Clement, Giramata, Easy Buy Shop, VK2 Green Tech, NM Vision Limited, ubu nawe nibagiwe na Manuel mu Bushinwa. Uwo nzajya nibagirwa bajye bumva ko ntago mbanga pe, kuko ndabakunda cyane. Ayo mwazana yose, wazana 200, wazana 100, wazana miliyoni imwe ku mwaka, kuyaterekaho agaciro nguha nuko wamisemo, kuko tubana kuri uno muryango. Cyo nicyo kigenzi, waba uyafite waba utayafite, ariko urankurikira none unamisemo muri cano nka 100 ngahe, ngomba kubikora kuko uri inshuti dabo. Suze n'umuvandimwe, hari umuvandimwe wadukurikiraga ari muri Amerika, ariko yageze ino akunda kumbwira ngo ibyo singa bivuga, ariko yageze ino ntabwo mvuga amazina ye, arahita yiyumva. Icyo tumushimiye cyo nuko ataje imbokoboko etaze support kuri Yavara wahise ubumenye. No mu kanya turajya mu mihango yo kwibuka umubyeyi we. Yes. So muri make abafana bacu bari muri Amerika ni inshuti nyanshuti, kuko iyo baje baraza bakandeba, n'abandi ku kazi n'abandi mu rugo baraza pe. Urakoze cyane, urumva ko umuryango ukomeye, ni munini kandi uragutse pe. Ndagushimiye. Asante sana.